ni bande bandi bagomba kuvuga munyarutse munyarutse yego akanya nakanyu Kristo Yesu akuzwe muri iki cyumweru twagize amahirwe yo gusengera hamwe hano twiyambaza umubyeyi wacu Bikira Mariya kugira ngo adufashe tugabire inema nka Centrale yacu ya Kibagabaga imiryango yacu remezo ikanguke kandi ndabona tutarataye igihe ndabona umubyeyi yarabyumvise yarumvise ishapure yacu isengesho ryacu dufite icyizere gikomeye kw'imiryango yacu ubu ngubu noneho bizakanguka imiryango remezo ikongera kagihura buri gihe kuko yari yara yari yarasinziriye cyane cyane biturutse ku kiriya cyorezo cya COVID Kristo Yesu akuzwe nibyo koko nkuko mukuru wa Centrale amaze kubivuga nibyo agaciro muri twebwe ko twagiriwe ubuntu bwo kuza ku isoko hano muri paruwase kugira ngo twegerane dusengere hamwe tureke ubundi twajyaga tubikora twenyine buri muntu ku giti cye cyangwa umuryango remezo nawo ubutitabiriwe ariko nka Centrale duhagurukiye hamwe tukazamura ijwi ryacu tukitura umubyeyi Bikira Mariya tuzi ko ahora dutakambira ahora tumenyera igihe divayi yakamye akadusanga natwe rero twaje kugira ngo tumwisunge tumwiyambaze yego hari ibisubizo ajya duha ariko akaduha mwese ku giti cye ariko naduhera hamwe tuzarushaho kwishima uretse n'imiryango remezo yasinziriye ariko hari n'ibindi byifuzo dufite kutagira paruwase kutagira kiliziya ni ibintu bituremereye ibyo byose rero tubicishije muri rozari ntagatifu hano tubavugira ishapure imwe ntitwashoboye kugira umwanya uhagije ngo tubavugire rozari yose ariko izindi shapure rozari tuyirangiriza mu ngo zacu kandi tuzakomeza uku kwezi kose ubu nuko ari umwihariko wa Centrale ya Kibagabaga ariko tuzakomeza twifatanya n'izindi Centrale icyifuzo rero dufite ni icyifuzo gikomeye cyane cyo kwiyubakira natwe ingoro yacu hariya hatwegereye kugira ngo tujye duhurira hafi ubu ntabwo turi benshi murabibona hari abadafite uburyo bwo kugera hano ariko turi hariya hafi umubyeyi Bikira Mariya azadufasha twuzuze kiliziya yacu tujye dusengera hafi tujye tumutaramira iwacu hafi yacu hafi y'imiryango yacu hafi y'ingo zacu dukomeze rero tumwiyambaze naho tuva hano ntiturangije nuko dushoje ikivi cyacu bari batugeneye
ariko turakomeza. Ubwo rero ndashimira rwose abantu bitanze muri iki cyumweru bagahatiriza bakerekana inyota, ariko tuyikomeze, nimuhumure izashira igihe tuzaba dufite kiliziya yacu, tuzaba dufite centrale cyangwa se paruwase bishobotse hafi yacu. Dukomeze ibyo bikorwa byose tubisengere, kandi umubyeyi Bikira Mariya azabidufashamo, turamwizeye. Kristo Yesu akuzwe. Kristo Yesu akuzwe. Nibyo koko ndunga mu by'abambanjirije hari ibikorwa bigaragara kuva twatangira iyi gahunda mu kwa cumi. Dufite ubuhamya bufatika. Umubyeyi Bikira Mariya twara wambaje tumwereka centrale, tumwereka igikorwa dufite kituremereye. Mbabwiza ukuri, buri cyumweru twatangiye kubona umusaruro w'inkunga y'ubwitange itari munsi ya miliyoni na 200,000. Ubwo ni ubuhamya natanga by'ibifatika kuva twatangira. Icyumweru cya mbere cyabaye centrale ya Samuduha twiyunze hamwe nayo. Iki cyumweru tukimaze ari twebwe, ubwo ni ubuhamya bw'umusaruro. Kandi mu gihe twari dusanzwe tubona inkunga itarengeje hagati y'ibihumbi 300 na 400. Mubyeyi rero dukoreye byinshi, ubwo numvaga ntagenda ntabo basangije, tumuture n'ibindi azabidufasha, kandi turi kumwe. Ni umubyeyi, niwe dutetera, niwe tuganyira, aratwumva. Kristo Yesu akuzwe. Kristo Yesu akuzwe. Mu gusoza tuboneyeho kongera gushimira ubuyobozi bwa paruwase ya Regina PACIS bwatekereje iri sengesho yo gusaba umubyeyi Bikira Mariya ngo dusabire ku mwana we Yesu Kristo, kugira ngo imiryango yacu yari imaze igihe idakora. Murabizi ibihe twanyuzemo bya COVID byari bitaratuvamo, wabonaga imiryango remezo myinshi ikorera ku rubuga za WhatsApp, ariho message zinyura, ariko ubuyobozi bwasanze ko isengesho ikorewe hamwe riba rifite imbaraga. Mu bitangaza rero twabonye nuko muri iki cyumweru urabona ko mu minsi imibyizi biba bitoroshye abantu kuboneka, ariko ubwitabire bwarabaye, bigaragara ko umubyeyi Bikira Mariya isengesho rye yagezeyo. Ko buri muntu wese igikorwa kigize icye, kandi turatekereza ko bitarangiriye aha ngaha. Uku ni ukwezi kwa Rozari, turakomeza twiyambaza umubyeyi Bikira Mariya, kandi dufatanyije n'ibindi byiciro bibiri bisigaye. Icyiciro cya centrale ya aha ngaha ya Remera n'ikindi cyumweru kizakurikiraho cy'abihaye Imana. Tuzakomeza dufatanye, abazajya babishobora tuzajya tuza aha ngaha muri isengesho, n'abatazajya bashobora kuza aha ngaha tuzajya twifatanya aho turi, ariko tugiye gushyiramo imbaraga kugira ngo imiryango remezo yongere itangire ihure ikore isengesho rihuriweho na bya bikorwa bindi byose byo bikorwa byita gute des œuvres caritatives buri muryango remezo wari usanzwe ubifite byongere bibyuke. Asigaye kiliziya ifite base yayo mu miryango remezo, yongere ikomere, yongere yaguke, yongere iyoborwe na Roho Mutagatifu. Turashimira rero ubuyobozi bwabitekereje. Imana iduhe umugisha twese. Murakoze abaduteze amatwi. Kristo Yesu akuzwe. Turabashimiye cyane rero. Mwabyumvise, harya ubundi centrale hamaze kujyaho amafaranga angana iki? Miliyoni